Mfatire ishusho hanze. Ngoma ikibazo mu rugo rw'abandi, inzoga zanamenetse irakura. Comora nyine, comora, comora. Yanze kuvamo. Comora nyine. Kuvamo, yanze kuvamo, yanze kuvamo we. Bigenda bite se? Eh? Agira gute? Ngo iki? Agira gute? Inyisi cyangwa igumemo? Igumemo, akurahiye ngo ayimuhe. Mama, bimeze bite se? Mama, no. Imbabazi, mumbabare. Ngo? Gusaba imbabazi rwose. Urimo kugira gute? Gusaba imbabazi nakoze. Byagenze biteze? Umva, tubwiye byagenze. Eh? Umugabo yanzitse yewe. Bigenda biteze? Yampaye amafaranga 10,000 gusa. 10,000. Nyamusoza kandi nizere ko umeze neza aho uri hose mu bice bigiye bitandukanye, iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru, atandukanye mu bice bigiye bitandukanye. Assalamu alaikum, muri mu gisibo, aho uherereye hose ukurikirana ibiganiro nkugezaho buri munsi. Turi mu bice tuba twasuriyemo abajya batandukanye, nk'uko tumaze iminsi turi mu ntara nyinshi z'igihugu, turi muri show zigiye zitandukanye. Turi ahantu bita i Nyanza, twagiye gusura bimwe mu bigize uduce tugiye dutandukanye. Wajya kuntabara ko harahijya ku mugore wanjye bamufashe agasamba. Ariko mfashe, mfashe, mfashe. Tugende. Mfashe, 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 ni harahijya. Twajya, twajya, twajya. Mumfashe, mumfashe. Umwana, bimeze bite? Nabonye umugabo ajyana mu rugo, arangije yinjirana mama mu nzu. Ese mwana, tubwire. Yinjirana na mama mu nzu, arangije hashize nk'isaha numva mama ari gutabaza. None njye sinzi iby'amayo, numvise babwiye njye ngo ati nguma hanze. Uguma hanze? Ninde ukwanga uguma hanze? Ni umugabo. Ndamwica, ndamwica. Fungura amazi tujye kwi Ndakwica mwana gwe. Yakura utwe. Mwana, mundabare mwana. Ese byagenze bite? Mundabare ko mundabare. Ngo iki? Ngo iki? Ndagutema, ndagutema, ndagutema. Yawe we. Mundabare, ndagutema. Bikira abantu mana, bikira abantu mana, bikira abantu baba we. Reba hanze hano ni umugore wa mana, fungura. Ni umugore wanjye, inka yanjye ndagutwaye, urajya kuyisubiza. Yawe we. Inka yanjye Mfatire iyo shusho hanze. Inka yanjye urayima. Ngoma Inka yanjye ikibazo mu urayima. rugo rw'abandi, inzoga zanamenetse irakura. Inka yanjye urayisubiza we. Inka yanjye arayinsubiza. Inka yanjye natanze arayinsubiza. Byagenze bite? Yanshikishije amafaranga rwose, yanshikishije amafaranga, niyo yanshikishije. Ukazana umugabo mu rugo rutari uru. N'ubundi sinzi ukuntu byagenze nyine, umuntu n'umugabo yanshikishije amafaranga. Bimeze bite? Okay, namushatse, musaba amafaranga ndamuhereza, ariko inka ari Mu rugo gusanga rw'abandi man. Inka ari gusanga ndayimuhereza. Mu rugo rw'abandi. Nambabane inka ndamuhereza. Mu rugo rw'abandi, mva muhunge mu rugo rw'abandi risimana mu rugo rw'abandi musa n'umundi abantu babimenye dore witeza abantu umugore wawe kamera amashyira hanze buri wese. Inka yanjye arayimereza. Ngo icyo umusa irimo irimo ngo iki irimo ye baba we musa. Hey, inka yanjye Byari arayinsubiza. bisanzwe na kuriya se? Umugore yari yarananiye. Umugore yari yarananiye. Umva, eh. Byahise byanze no kuvamo. Eh? Byanze kuvamo. Ngo iki? Yanze kuvamo. Baba. Mpaka unyishyuye. Comora nyine, comora. Yanze, Comora. yanze. Yanze kuvamo. Comora nyine. Kuvamo, yanze kuvamo, yanze kuvamo we. Bigenda bite se? Aya, oya, namanza amereza inka yanjye. Namanza amereza inka yanjye. Iyihe nka se? Inka yanjye yo nakoye. Wakoye, iwe ajya kuyizana iwawe se? Njye arayimereza we. Ese mwakugira ngo bino bigende byaba wabigenje ute? Njye nahamagaye umuganga, arambwira ngo barahoranaga. Mpamagara umuganga, ndawubwira aze anshyirire umuti munsi y'igitanda, nindangiza kugira ngo ko nzamufata. None ndamufashe. Washyize munsi y'uburiri? Ntiyashyize munsi ya matera. Ibaze n'uriya mwana wawe arimo aragenda. Nibo. Koma musosi. Shomora. Yanze, reka mu muganga. Bwira uwo mugore ahindukire nyine, bwira uwo mugore ahindukire. Ese biragenda bite? Nuko bahamagara inka yanjye, ngahamagara muganga akaza akarambura. Muganga, mwana, kamubwire nize tuba dufunze hano abantu umva, ngwino tumva n'ubundi ni umugore wawe muteza dufunge hano. Urumva, wowe uhamagare muganga, wowe hamagara muganga. Muganga. Waba wipapuro wagize gute umusa wahezemo? Abandi badamu murebereho, ugiye gufunga. Nafunze. Hakurikiyeho icyo, mugabo? Ni umuganga, niwo ngeneye muganga. Ugiye kumuhamagara? Ngiye kumuhamagara. Baba we! Ntabwo nabyihanganira. Umugabo hejuru y'umugore wawe. Arimo imana we, ibintu ari kumukorera we. Mwarasezeranye se? Naramukoye inka. Kuki uvuga se ngo inka yanjye? Nta bindi, reka nkugire inama, hamagara RIB na polisi. Kamamagare ngewe, kamamagare. Hamagara muganga. Kamamagare. Iyi nka yawe? Inka yanjye. Uretse fungura hano nkwereke, fungura nkwereke. Uretse mugire inama, uriya mugabo ugomba kugira iki ugwatira, none ugahamagara na polisi na muganga. Fungura, fungura, umva abantu nako. Kabaye icyo bayiri ngo bayimuhe, ndakurahiye abatu. Uretse umva. Hamagara umudamu ayizane. Umudamu wawe aze hano. Muganga yaje, ahamagariye iki? Zana nk'umuntu wamuhamagara, zana inomero baguhamagarire. Mwebwe muhamagare, baheze nimero muhamagare. Mugabo, wiriwe? Mwiriwe neza. Mugakoma na nkuzi muga nani Nyanza ujya uhazi? Hari aho nzi, ndahazi. Muganga rwose, umugabo yafatanye n'umugore w'abandi, niwe watanze uno muti. Yewe, ni njyewe wari warawutanze. Waba batunuye. Ni njyewe wari Muga, warawutanze. bikore ku mugaragaro, ndashakura kuko wamatanye. Umva, zana iyo telefone umugabo wahamagare. Mama, ko ufite isoni, wari wabikoze. Zana inomero, ni nimero yihe? Muganga yaje, nihe nomero? Reka duhamagare umugore wawe. Reka baheze nimero muhamagareho. Muga, baba, muga, uramuraburije umugabo, eh? Iyo muhamagare. Umva ngo uhamagara ngo umugore we. Mugire vuba, mugire vuba, mugire vuba. We hamagara nomero y'umugore we ngazane. Uriya mugabo yemeye gutanga inka ye. Umugabo wawe gukora ishyano mwe. Amafaranga wenda ndabona byamata. Gatari ubwa mbere, gatari ubwa mbere. Bwari ubwa mbere. Gatari ubwa mbere. Kamerama, kamerama, kuri aho twinikaga turimo kuzamura ipantaro. Ihute, ihute. Muveho, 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 muveho. Uretse, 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 mutangirika, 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 mutangirika. Ngo iki? Bakwangirika. Umugabo wawe ari kuri umugore wanjye hejuru rwose, uturebe. Ngo? Ihute, mugabo wawe urugo rwanjye yarujujubije pe. Ariko ngo yari umuturanyi wawe. Wenda nabyihanganira. Akubwiye gute? Arambwiye ngo araje. Hasi bino bintu birakwiye mwa badamu, eh? Agira gute? Ngo nguki? Agira gute? Inyisi cyangwa igumemo? Igumemo, akurahiye ngo ayimuhe. Muga, muga, ngo agiye kugwatiriza inka ngo uriya mugabo. Nagiye kuyigwatiriza. Inka yaje, ariko twibaga inka yaje, inka yaje, ndakura aho twinikaga. Mama, imeze bite? Ndi kumuhamagaye se akamenya ngo umugabo wanjye bamufitanye n'undi mugabo. Ahubwo ni umuturanyi, ngo ni umugore, ni umuturanyi wa n'uriya mugabo. Gusa ibyo bintu bibaho? Inka yanjye. Ibyo bintu bibaho? Njyewe ntabwo nabyemera. Ugiye kugwatiriza inka. Ngwino urebe, ngwino urebe, injiramo mu nzu urebe, injiramo mu nzu. Kabaye! Umujyama agiye kwisha uretse kuri. Ntabwo twinikaga turya sho umusore. Inka y'abandi urayizi? Inka y'abandi urayigwatiriye? Nayigwatiriye, nayigwatiriye. Yabaye. Umugabo iyanjye, nayigwatiriye. Wa n'umugore nasohoke muga, n'umugore nasohoke. Nasohoke. N'umugore nasohoke, n'umugore asohoke bamurebe, asohoke bamurebe. Oya muga, n'umugore, madamu, sohoka bakurebe, sohoka bakurebe. Yewe yewe. Wumva, reka tumureke abanze yambare basi, reka kumuteza abisi, abanze yambare. Nanjye bansohokere mu nzu, ansohokere mu nzu atajya iwabo. Umuki? Ansohokere mu nzu. Umugore waga aguranywa inka. Ah, ansohokere mu nzu. Umugore kugera anca inyuma ntabwo Umugore we nabivamo. disi, mama. Wa mugabo ni Ihangane. imbabazi uri gusaba. Nsohokere mu nzu. Mama, ihangane. Munzokere mu nzu, munzokere mu nzu, munzokere mu nzu. Madasohoka mu nzu. Ah, sohoka. Sohoka bakurebe, sohoka bakurebe, sohoka. Sohoka mu nzu. Sohoka, sohoka. Oya, haza hari abantu bamurebe. Oya, sohoka, sohoka, sohoka bakurebe abantu bo mu nzira, sohoka bakurebe. Wa wikihisha se? Sohoka, murimo murashungera muga iyi miti yawe noneho. Eh? Karagiye ntabwo mbiziganye, karagiye kubera umugabo w'indaya. Wunguki? Mama, bimeze bite se? Mama, no. Imbabazi mu mbabare. Ngo? Gusaba imbabazi rwose. Urimo kugira gute? Gusaba imbabazi nakoze. Byagenze biteze? Umva, tubwe byagenze. Eh? Umugabo yanjutse yewe. Bigenda biteze? Yampaye amafaranga 10,000 gusa. 10,000. Uzana n'umugabo wawe mu rugo, uzana umugabo w'abandi mu rugo rwawe. Byabayeho bwa mbere. Mbese umugabo yawe upfubye? Umugabo wanjye sinzi ukuntu twabahora dutwana mu buriri, ariko sinzi ukuntu byari bimeze, niyo mpamvu namuciye. Ubu nta soni ufite? Subiza amaso inyuma, subiza amaso inyuma, ariko ukuntu bimeze. Sura kwa muganga sha. Cameraman, cameraman, sura kwa muga. Ibanga ukoresha ni irihe? Ibanga ukoresha, ingo zarasenyutse, abagabo bigize imbesire, abagore nabo bamwe na bamwe bigize abagore. Nkoresha ntabwo naribabwira kubera ko Ntabera udushya, nakurahiye. Ntabwo naribabwira kuko ni ubwenge bwanjye Imana yampaye. Mwese ubundi aba ngaba, uriya yaje kuko uyu nguyu ni umugabo wa hano, yaje iwawe bigenze bite? Yakubwiye iki ko duherukana cya gihe? Yaraje ambwira ko yazengerejwe n'umuntu uza kumuteranya n'urugo rw'amurongorera umugore. Ubwo rero biramubabaza cyane, yashatse no kujya kwiyahura. Aramubwira nti: "Ntuziyahure, ahubwo aho kugira ngo wiyahure, Uzaze nkumve." Uzaze nkubwire ibanga." Iryo banga rero nararimubwiye agomba gukoresha. Muha umuti. Uwo muti ni ibanga ryanjye, ntabwo Ni nagusobanurira. ibanga rya muvara. N'amaso yanyu byonyine Baba we. arabiberetse. Uriya mugabo. Rwose muganga, urakoze cyane. Njyewe ngize Imana, ibintu byanjye unkoreye. Njyewe nubwo nta kintu mfite cyo kugushimira, nzaza kugushimira ku gicumbi. Umbabarire rwose. Dore ya nka disi, inka y'abandi waye mugabo, imwe nawe nimwe, inka y'abandi wayegukanye. Inka y'abandi ndayegukanye kuko nanjye banciye inyuma. Ni njyewe kiha. Kuba umuhaye umuti ngasanga umugore wanjye bamucaga inyuma, njye rwose ndi kugushimira. Nubwo nta mashimwe mfite kano kanya, nzayakuzanira ku gicumbi. Rwose urakoze cyane. Muga. Urakoze mwana wanjye. Muga, isi yose irimo irabibona ibibereye hano, abantu bose barabibonye. Isomo ku bagabo n'abagore. Rwose rwose barabyiboneye, kuko njyewe nta nkoni mfite yo kubakubita, ariko inkoni ni ukugaragara, bikagaragarira buri wese akajya yisubiraho. Bikaba isomo. Bikaba amasomo. Uriya muti uwushyizemo ahita yicomora, umugore akabisora ari hasi, umujyamo nawe bogisi mbese N'abashyize buriya hari abantu bavuga ngo yariye akanyamerika ko mu buriri. Ntabashyizemo rero uriya muti wanjye barinda bapfa. Muganga ukora biriya akica n'umuntu. Oya, ntabwo twicana, twebwe turavura. Wa mwana ari hehe? Ni umuti wa Wa mwana ari ngo mwibarize umwana wawe bino bintu. Dore ngo uritiye, uretse gato, uretse gato, umwana, ibintu ubonye kuri mama wawe byakira ute? Byakira nabi, byakira nabi, kuko n'abandi. Kwihangana. Ongera ijwi. Byambabaje pe, byambabaje. Kubona umugabo ari kumwe na mama wawe, mama wawe yambaye ubusa, abantu bose ziri kumva ukuntu barimo barangana. Nagize n'isoni, ubwo numva ari njye biteye isoni. Wihangane, imbere ni heza, kandi ukubitaga ngo ntahonyora. Komera kigabo.